Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane, ndanezerewe mu mutima kandi nguwe neza ku buryo ntabasha kubibwira buri muntu wese uri hano. Ndabashimiye mwese muri hano, haba Fanuel, haba David, haba Oscar. Ni ukuri Imana nibaha umugisha cyane. Reka rero twinjire mu ijambo ry'Imana, twige ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana Imana yanshize ku mutima, mwene data Imana yangiriye neza kubw'iyi nsanganyamatsiko mwaduhaye. Reka dusabe Oscar adusomere Abagalatiya ibice byaho 5 umurongo wa 16 gusa. Oscar adusomere. Igitabo cy'Abagalatiya ibice 5 ku murongo wa 16 aravuga ngo ndavuga nti muyoborwe na mwuka kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Amen. Haleluya, haleluya. Hano teme dufite iravuga ngo kubaho ubuzima bwera imbuto z'umwuka. Imana yacu nishimwe cyane. Kubaho ubuzima bwera imbuto z'umwuka. Hano muri iyi teme harimo amagambo abiri akomeye makuru. Harimo kwera imbuto, iji niryo jambo rya mbere. Hakabamo n'umwuka wera. Haleluya. Kwera imbuto z'umwuka, kwera imbuto z'umwuka wera. Haleluya. Donc kuba mu buzima bwera imbuto z'umwuka wera. Ariko harimo amagambo abiri akomeye. Harimo imbuto, hakongera akabamo umwuka. Haleluya. Ndashaka kugira ngo tuvugane ku icyo kintu, ku ijambo imbuto ndetse n'umwuka. Amen. Ariko turahera ku mwuka. Ndashaka ko duhera ku ijambo rivuga ngo umwuka, ari wo mwuka wera. Haleluya. Ese umwuka wera ni iki? Amen. Umwuka wera ni Imana yaje kuba mu muntu, guturana n'umuntu. Haleluya. Amen. Umwuka wera mu muntu amara iki rero? Ijambo rya mbere, umwuka wera mu muntu aba umujyanama wiwe. Ijambo rya kabiri, umwuka wera mu muntu aba umuyobozi we. Amen. Mwuka wera ni essence igeza umuntu ku kwera imbuto. Haleluya. Umwuka wera ni essence igeza umuntu ku kwera imbuto z'umwuka wera. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nzaboherereza umufasha ari wo mwuka wera. Nta kintu na kimwe nzabohereza umufasha ari we mwuka wera. Reka mbabwire bene data, nta kintu na kimwe umuntu yakora, yatekereza gukora cyiza atagiriwe inama na mwuka wera, atari mwuka wera umugiriye inama gukora icyo kintu. Haleluya. Mu miterere y'umuntu, umuntu iyo atari mu mwuka wera ntago aba ari icumbi ry'Imana. Ariko iyo umuntu agezemo umwuka wera nibwo ahinduka kuba icumbi ry'Imana. Rero ntago umuntu yakwigira inama yo gukora ikintu cyiza avuga ati reka mfashe umuntu, reka nsure umurwayi, atarimo umwuka wera. Iyo arimo umwuka wera nibwo atekereza gukora n'ibindi bikorwa byiza. Haleluya. Haleluya bene data. Kubwira umuntu, gutegeka umuntu ukamutegeka kwera imbuto z'umwuka. Ukavuga ati ndagutegetse gira urukundo, ndagutegetse gwa neza, ndagutegetse jya usura abarwayi kwa muganga, ndagutegetse jya ukora ibi n'ibi n'ibi. Atarimo mwuka wera. Haleluya. Atarimo mwuka wera aba ari nko kumukorera violence, aba ari nko kumufata ku ngufu. Amen. Ariko iyo umuntu arimo mwuka wera nibwo yigira inama zo gukora ibyo byose. Haleluya, haleluya. Ntibishoboka ko umuntu yakora ibikorwa byiza, ibikorwa ngo yere imbuto z'umwuka wera nta mwuka wera umurimo. Mbere na mbere abanza kwera imbuto z'umwuka wera, abanza gutunga mwuka wera muri we, akabona kwera imbuto z'umwuka wera. Ikindi navuga ku mwuka wera, mfite amapoint abiri. Ndacyari ku mwuka wera nk'uruhare rwo kwera imbuto, rwo kuba mu buzima bwo kwera imbuto. Umwuka
umwuka wera nk'imbarutso yo gushobora kuba mu buzima bwo kwera imbuto. Noneho umwuka wera ajya aporopoza umuntu, umwuka wera akaguporopoza gusura umurwayi, umwuka wera akaguporopoza gufasha, umwuka wera akaguporopoza kujya kuvuga ubutumwa iyo hepfo hahandi abantu banze kujya kuvuga ubutumwa, wowe akaguporopoza kujya kuvugayo ubutumwa. Umwuka wera akaguporopoza gukora ibikorwa by'urukundo, umwuka wera akagira ibyo aguporopoza. Umwuka wera ajya aporopoza umuntu, akamuporopoza kugira ikintu akora, ariko akamuporopoza mu mutima we, akamuporopoza. Haleluya. Ariko ndashaka kugira ngo mbabwire iki kintu. Haleluya. Ikintu nshaka kugira ngo mbabwire, umwuka wera yego araguporopoza, ariko umuntu atanga icyo afite. Icyo wabitse mu mutima wawe nicyo utanga. Ntago umwuka wera nubwo yaguporopoza, ariko iyo umwuka wera aguporopoje, wowe uhita ujya mu bubiko bwawe ukavuga ati se mfitemo iki. Niba umwuka wera aguporopoje kujya gusura abarwayi, ariko mu mutima wawe utarashizemo ko gusura abarwayi ko ari igikorwa cy'ubumana, umwuka wera ujya umunanira ukamusuzugura. Haleluya, haleluya. Umuntu atanga ibyo afite. Haleluya. Umuntu atanga ibyo afite biri mu bubiko bwe. Mwene data, reka nkubaze, ese mu bubiko bwawe harimo iki? Mu bubiko bwawe ubitsemo iki? Haleluya. Mu bubiko bwawe ese ubitsemo ijambo ry'Imana? Haleluya. Mu bubiko bwawe ni iki wabitsemo? Iyo umuntu agize ikibazo, murabizi ko areba mu bubiko bwe. Ese mu bubiko bwanyu harimo iki? Ijambo ry'Imana. Dawidi yaravuze ngo amen. Dawidi yavuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Haleluya. Ese bivuze iki? Ngo yabikiye ijambo ry'Imana, yabitse amagambo y'Imana mu mutima we kugira ngo adacumura ku Uwiteka. Amen. Mwene data, mu gihe udafite ijambo ry'Imana mu mutima wawe, mwuka wera azabura aho afatiriza kugira ngo akuyobore. Haleluya. Mu gihe nta jambo ry'Imana riri muri wowe, mu gihe nta jambo ry'Imana wabitse muri wowe, mwuka wera azabura icyo afataho. Haleluya. Mwese murabizi, wenda twabaye abana batoya twagiye twurira ibiti. Igiti iyo gifite amashami, ugenda ufata ku ishami rimwe wurira, ufata ku rindi wurira, ufata ku rindi wurira, ufata ku rindi wurira. Mwuka wera rero kugira ngo agere ku gasongero kuri wowe. Haleluya. Kugira mwuka wera agere ku gasongero kuri wowe, nuko azasanga ijambo ry'Imana riri mu mutima wawe. Umuntu atanga ibyo afite biri mu mutima we, nibyo abasha kuvuga, gukora. Dawidi yaravuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho. Haleluya. Mwuka wera rero iyo aguporopoje, akagira icyo agusaba gukora, akagira uko aguhana, akagira uko akugarura, nawe uhita ureba mu mutima wawe. Ni ibintu byikora andiregiti, ni ibintu byikora. Murabizi muri biriya bihugu hari ahantu ushobora kuvuga Yesu ukavuga ati iwo Yesu ni ubwa mbere mwumvise, ariko cyangwa se wambwira ati kunywa itabi ntabwo ari icyaha, akakubwira ati kunywa itabi ntabwo ari icyaha. Bitewe n'iki? Mu bubiko bwe ntabwo harimo ko kunywa itabi ari icyaha, cyangwa se akakubwira ati gusambana ni gute ari icyaha. Yes, akavuga ati se kuko mu mutima we ntabyo yabitsemo, nta jambo yabitsemo ry'Imana. Haleluya. Kuko nta jambo ry'Imana yabitsemo. Amen. Kuko nta jambo ry'Imana yabitsemo, yumva no gusambana nta kibazo kirimo, akumva kwiba nta kibazo kirimo. Akavuga ati umuntu niba nkubise urushyi rumwe, kuki nanjye mwishyuye urundi rushyi bihindutse icyaha? Nta jambo ry'Imana yabitse, my friend. Haleluya. Reka mbasangize uru rugero rumwe. Twese twabaye abana. Umwana mutoya hari igihe aba mu rugo, noneho yarangiza agasohoka mu nzu. Yamara gusohoka mu nzu akajya hanze akabonana n'abandi bana bafite imico mibi, bakavuga amagambo yabo y'amafuti bashaka. Noneho ugasanga wa mwana agarutse mu rugo, ya magambo yose mabi y'amafuti akayagarukana ntasige na rimwe. Yagera noneho muri saro,
mu gitondo agatangira kuvuga ya magambo, nk'amagambo mabi ateye isoni, kandi muri make we ari kubivuga muri salo ariko ntazi icyo bisobanuye, ntazi icyo bivuze, ariko umuntu mukuru we arabyumva amenya icyo bisobanuye. Amen. Ibyo biba bishatse kuvuga iki? Wa mwana mu bubiko bwe ntago harimo ko iki ngiki ari icyaha, ntiharimo ko kuvuga iri jambo ko ari icyaha, ntabyo byari byajya mu bubiko bwe. Amen. Niyo mpamvu usanga umwana akaba yavuga nk'ikintu cy'igishizi cy'isoni akakivugira mu bantu kandi nta kibazo yifitiye, ariko iyo amwigishije bakamubwira ati iki kintu ni kibi, ntabwo yongera kukivuga, kuko aba yigishijwe mu mutima we bikajyamo ko iryo jambo yari avuze ridakwiriye kuvugwa, ko ari ribi, bityo kube ko arishyize mu mutima we, noneho ubutaha ntazongere kubisubira. Haleluya, haleluya. Reka tujye kuri point ya kabiri, iyo bita kwera imbuto. Turangije point ivuga ku mwuka wera, mu ruhare umwuka wera mu ruhare rwo kuba mu buzima bwo kwera imbuto. Noneho tugiye ku ijambo bita kwera imbuto. Sasa rero bene data, kwera imbuto ni iki? Kwera imbuto ni ugukora ubushake bw'Imana. Ndashaka kugira ngo aka kantu gasubiremo. Kwera imbuto ni ugukora ubushake bw'Imana. Reka nanone nongere mbisubiremo. Kwera imbuto ni ugukora ubushake bw'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo yewe mwana w'umuntu we, nakweretse ibyiza ibyo ari byo, nakweretse icyiza icyo ari cyo. Ngicyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ngicya mbere ngo ni ugukora ibyo gukiranuka. Ngicya kabiri ngo ugakunda kubabarira. Ngicya gatatu ngo ukagendana n'Imana yawe ngo wicisha bugufi. Haleluya. Ngicyo Uwiteka gushakaho ni iki? Amen. Kwera imbuto nibyo navuga ngo kwera imbuto ni ugukora ubushake bw'Imana. Amen. Mu gihe cyose uzakora ubushake bw'Imana, uzaba uri mu buzima bwo kwera imbuto. Amen. Igihe cyose uzakora ubushake bw'Imana, uzaba uri mu buzima bwo kwera imbuto. Amen. Igihe cyose uzaba uri mu bushake bw'Imana, uri mu bushake bw'Imana, uri gukora ibyo Imana ishaka, uzaba uri mu buzima bwo kwera imbuto. Haleluya. Bene data, hari igihe umuririmbyi utari mu mwuka w'Imana, haleluya, Yesu utari mu mwuka w'Imana, ava mu masengesho yategetswe na korari, kandi wenda y'iminsi 2 cyangwa se y'iminsi 3, ariko agataha yagera mu rugo agatongana cyangwa se akaba yanarwana. Muba muzi impamvu? Umwuka muri we ntabwo aba yawuhaye agaciro kugira ngo imbuto zibone kwera. Amen. Iyo umwuka ubuze mu muntu, imbuto nizo zibura bwa mbere. Iyo umwuka abuze mu muntu, imbuto zihita zitakara. Haleluya. Reka dusome turebe urugero rw'uyu mugabo uboneka muri Bibiliya, sokuru wacu Aburahamu. Aboneka mu Itangiriro bice bya 12. Ni urugero rwiza cyane rw'umuntu wagendeye mu bushake bw'Imana. Urugero rwiza rw'umugabo wagendeye mu bushake bw'Imana witwa Aburahamu. Ibice byaho ni 12, umurongo waho n'uwa mbere kugeza ku murongo wa 3. Reka masome mu izina rya Yesu Kristo. Ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, uzabe umugisha. Haleluya. Haleluya bene data. Hano ndacyari kuri point uvuga ngo kwera imbuto. Kwera imbuto ni ugukora ubushake bw'Imana. Gukora ubushake bw'Imana ni ukumvira nanone umwuka. Amen. Haleluya. Gukora ubushake bw'Imana nanone ni ukumvira umwuka. Amen.
tubonye umugabo witwa Aburahamu, tubonye Imana imubwira amagambo, ariko nyuma y'ayo magambo Imana imuha nanone amasezerano. Amen. Icyo nshatse kuvuga ni iki? Amen. Paulo yaravuze ngo icyo nshatse kuvuga ni iki? Buri muntu wese acometse kuri kamere. Kamere irwanya umwuka, kandi buri muntu wese acometse kuri kamere. Ubyange ubyemere, ucometse kuri kamere, kandi kamere irwanya umwuka, n'umwuka akarwanya kamere. Paul yaravuze ngo ngambirira gukora ibyiza ariko ibibi bikantanga imbere. Amen. Haleluya. Imana ibwira Aburahamu kugira ibyo asiga. Mwene data, Aburahamu asiga igihugu, asiga ababyeyi, asiga fixed asset yari afite, asiga ibintu by'agaciro yari afite. Mwene data, kuba mu buzima bwera imbuto bisaba kugira ibyo usiga, bisaba kugira ibyo ureka. Kuba mu buzima bwera imbuto bisaba kugira ibyo usiga, ukagira ibyo ureka. Amen. Umuntu agomba kugira ibyo asiga kugira ngo ashobore kuba mu buzima bwera imbuto. Haleluya. Ntabwo waba mu buzima bwera imbuto ugifite ingeso za kamere zikigufasheho, ahubwo ugomba kwicomokora muri iyo kamere mbi. Haleluya. Kugira ngo ushobore kwera ubuzima, kuba mu buzima bwera imbuto. Amen. Haleluya, haleluya. Bene data, dusoza, Mwuka Wera niwe ucomokora umuntu, akamucomokora kuri kamere. Akamucomokora kuri kamere ikora icyaha, kamere igambirira gukora icyaha. Mwuka Wera niwe ucomokora umuntu kuri kamere. Ni gute Umwuka Wera agira uruhare kugira ngo ushobore gutegeka kamere yawe? Amen. Mwuka Wera kuko aba ari muri wowe, ijambo ry'Imana ratubwira ngo ni umujyanama, kandi ni umuyobozi. Iyo wumviye Mwuka Wera nibwo ushobora kubaho ubuzima bwera imbuto. Haleluya. Iyo wumviye Umwuka Wera, igihe cyose utari watunga Umwuka Wera muri wowe, igihe cyose utari waha agaciro Mwuka Wera muri wowe, igihe cyose utari wamenye kuganiriza Mwuka Wera muri wowe, igihe cyose utari wamenya kugira ngo wicarane na Mwuka Wera wawe, umubwira ati Mwuka Wera, ndashaka ko unyobora, ndashaka ko ungira inama, ntabwo uzabasha kubaho mu buzima bwera imbuto. Turasenze Mana mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo Mwuka Wera aganze muri twebwe, kugira ngo dushobore kubaho mu buzima bwera imbuto. Urakoze Mana yacu, urakoze kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe Mana rigira abo rihindura, ijambo ryawe rigira abo ryubaka, kandi ijambo ryawe Data Nyiringabo Imana rigere kure Nyiringabo Imana, rihindure Nyiringabo Imana, rikize Data Nyiringabo Imana. Tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.